N'igicumbi news online TV kuri channel ya YouTube hanyuma kuri internet ni wa ishitwa domi gicumbi news akadomo cha o akadomo ala W agatonga ho nitwa Emmanuel niyo nizera Mustafa ni Mustafa Mustafa ni Mustafa wenyine ikindi wamenya numwe wenyine ntabwo azahoraho ariko ubu mu gihe hariho agomba kuba ameze neza kontorora twizere ko rero basuje bifuriza kugira ibihe byiza kabisa Desire Bizimana dufashe uburyo bw'amajwi n'amashusho kuri Facebook ndetse no kuri YouTube Live twizere ko abantu mudukurikirana mukomeza kugenda rero mugubwa neza cyane muri rusange ataho ngaho mukatwari Rulindo ariko bibaye ngombwa ko dusimbukira ku nkuru ya Gatabazi Jean Marie Vianney Gatabazi Jean Marie Vianney bivugwa ko ngo nawe yari i Musanze ejobundi rwose muri ya nkuru imaze iminsi ivugwa ngo yo kwimika ngo ajya ngo ni umwami wa ni hatari aho rero Gatabazi Jean Marie Vianney ugiye gusaba imbabazi Perezida Paul Kagame niyo nkuru nkuzaniye iyi nkuru iri mu kinyamakuru Gicumbi news.co.rw mwese ukora subscribe kuri channel YouTube kugira ngo ubashe kubana natwe umunsi ku munsi dukomeze kugenda tubana neza cyane muri rusange. Uwahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yongeye gusaba imbabazi Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kandi avuga ko rero yazimuhaye muri rusange ni nyuma y'amakuru avuga ko we n'abandi bayobozi bitabira umuhango wo kwimika umutware w'abakono hariya mu karere ka Musanze ariho byabereye rero bikavuga ko binyuranyije n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Mu butumwa yacishije ku rukuta rwe rwa Twitter uyu Gatabazi Jean Marie Vianney yagize ati mwarakoze nyakubahwa Perezida Paul Kagame wacu ati ku nama impanuro ndetse no kudukebura hamutwibutsa umurongo twahisemo nk'abanyarwanda wo kubaka igihugu gishingiye ku bunyarwanda national identity atituyobowe rero n'intekerezo ndi umunyarwanda Rwandan esprit ati rero ati niyo sano muzi duhuza twese. Yakomeje avuga ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame imbabazi mwaduhaye tuzazibukiraho ati rero turwanya ngo byimazeyo ikintu cyose cyashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda kuko ari imbaraga zacu ati tuzaharanira kandi no gukebura uwari wese washaka kujya mu mitekerereze ishingiye ku dutsiko GBU ati rero GBU abundantly. Gatabazi yanditse ubutumwa nyuma y'uko tariki ya 9 Nyakanga 2023 yitabiriye umuhango wo kwimika umwami w'abakono wabereye mu Kinigi mu karere ka Musanze. Itangazo rya FPR Inkotanyi rero yashize hanze kuri wa kabiri tariki ya 18 Nyakanga 2023 ryagaragaje ko uwo muhango nk'uwo rero ngo wo kwimika wiswe umutware w'abakono rero kabisa udakwiye muri rusange ngo ubangamira rero gahunda y'ubumwe bw'abanyarwanda muri rusange ndetse n'ubwiyunge. Itangazo ndi kugenda ndibona ahangaha wenda reka turebe uburyo bimeze nkontorore. Itangazo ragira ati ibirori rero nk'ibi ngibi rwose ntabwo yabikwiye ati rwose kanze nkontorore ndebe uburyo bimeze. Gusa urumva ko Gatabazi Jean Marie Vianney yamaze gusaba imbabazi muri rusange akavuga ati rwose mumbabarire ni ibintu bitarashimishije benshi nkurikije n'uburyo nanjye ndabonye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. So ukabona ko nyine ntago byari bikwiye rwose amugani nk'umuyobozi umuntu uba warabayeho minisitiri nagiye numva ngo harimo n'abandi bayobozi bari batandukanye bakomeye bagiye muri uriya muhango. So ukumva ko nyine kabisa ntabwo aba ari ibintu bujya byabongamira sosiyeti ntabwo biba bikwiye muri rusange akari gutyo bimeze rero reka turi bitangaza avuga riti ibirori nk'ibi ntabwo ari urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe bwa n'ubufatanye bw'abanyarwanda bose. Imitekerereze imigirire n'imyitwarire nk'iyo bigomba guhinduka kandi abanyamuryango babigizemo uruhare. Umuryango wa FPR Inkotanyi urasaba ko buri munyamuryango wese rero kugaragaza kwitandukanya no kwamagana icyari cyo cyose gishobora kuba cyakoma rero mu nkokora ubumwe bw'abanyarwanda muri rusange cyangwa se ubumwe
rero ni intambwe yatewe muri rusange ariko bimeze rero kuri uyu Gatabazi Jean Marie Vianney wongeye gusaba ko akavuga ko yamaze no kuza kuba azihabwa ubwo ngubwo niyo nkuru nari mbazaniye ikindi ukeneye ko abana isoma sura ya 13 minsi katomo akadomo w iyi nkuru urayisanga aho neza cyane hagati ngaho reka nkomeze kwifuza ibihe byiza tutakomeza kugenda tubana tubagezaho amakuru abagenda avugwa hirya no hino mwese nitwa Emmanuel Nizera Mustafa Diza Bizimana nakomeza kugenda dufasha uburyo bw'amajwi n'amashusho Facebook Live ndetse na YouTube channel twiza ko mumeze neza ibuka kuza kwamamaza anga 10 minsi dukora mu karere ka 10 mujyi wa Byumba bageze neza cyane watubona neza cyane kabisa dukomeze kugenda tubana neza cyane bwa turaza kugenda turanindi bakora kugenda avugwa hirya no hino mwisi mugende muyamenyera ahangaha turabakunda cyane katuza ku mutima Dizana warabu pipira cyane avuga ati muraho murakoma muduye comments muduye ibitekerezo mutubwe bimeze bite muduye n'amashare kabisa mudusangiza abandi babashe kuba batwumva umunsi mwiza.